Ubundi aka kantu karakora. Gakora kwijeki jeki yahagurutse. Bazikoraho hano nubwo twavuyeho. Gashabe. N'aha ngaha akoraho se. Murambyinisha nabitoritagiye. Niba uri umugore, ngenda umugabo. Umugore wande Rindagiye. Ngo yambaye igipantaro. Wandeka tuware waje urampa amahoro ganje wa mugore we. Mutagira. Waje urampa baruka mu mahoro. Muze maze uri na cyiza. Reba ari. Maze nanjye ndi mwiza. Kwa Bikira Mariya. Wareka tukaja muri radiyo hafi. None rero mwafashe inoza n'ubundi mufate gahunda ubundi. Musuraja ngo Uzabona akaguru. Ah, he. Ubona niko kimeze. Wagisaza iki ngiki ubundi. Nkeneye ndebe. Mvana ubwo buzuti imbere. Iki nacyo rero. Ese tubyine. Yego komanda. Murambyinisha nabitoritagiye. Ubundi wagwanye. Mbo katugurane neza. Iki gisazara. Ubundi nta nubwo uzi kubyina, ntabwo uzi kubyinisha umugore wawe wacu isaza we. Banza umpe akabizo. Akira se. Ese gira ibyo binwa byawe neza. Iki Wagira ngo kibe. Ubundi ibisaza nk'ibi byabaye bite? Mbo Umugore mwiza nkanjye kunaga akunaniye. birananiye. Nagerageje uko nshoboye. Ubu nkawe nari nzi ko ugiye kumbyinisha wanangasara. Ugashukwa. Ntashyuka. Ubundi aka kantu karakora. Gakora kwijeki jeki yahagurutse. Bazikoraho hano nubwo twavuyeho. Gashabe. N'aha ngaha akoraho se. Nyiransibura. Ego. Nawe Urumva ego Bikira Mbega Mariya. akantu. Si wande. Si ubundi ubukara n'ahaguru. Iki gisazara. Ese ngwino nawe tujye hariya hepfo. Hehe. Ngwino. Uje kugira gute? Ngwino ariko. Si wantwaraga neza. Basi basi mpobera. Muraho muraho. Oh. Muraho. Ese ntimaze Muraho. kikihambira. Muraho muraho. Muraho amakuru ga nyoko. Nubwo nuko ariko nta kibazo apfa kuba. Ni kudakora tuyijeki. Nawe rero. Basi hagarara neza. Muze maze uri na cyiza. Reba ari. Maze nanjye ndi mwiza. Kwa Bikira Mariya. Maze uri na keza. Kose ngwino. Uzana na hano. Uzana ngo twaze maze uri cyiza. Ariko Ndagenda nte. ese Burambana. ngwino ntarahora hakiri kare. Ngwino ntarahora. Fata akaboko. Nizere yuko muze uramenye. Ikintu cyose ushaka ndakiguha. Umva. Umugabo wanjye nta kintu agishoboye habe n'akana gato. Nanjye rero nta kintu nshoboye. He. Ariko ubundi muze uzi kurya bureba? Iyi Umureti na bureba mu mugati. umuroti na burobati. Kwa buroboti ubundi wajya uborosa Ni neza ubundi umuroti urya na n'ubu. burobati se. Ino ndabikwereka neza. Na burobati. Urabanza ukuremo ibyo byenda byawe use neza kubera ko ufite akuka kabi gahuye. Ahubwo ndimo ndashuhirana. Uretse mva mbanze ngiye. Ako banguka abantu bari kutubona nawe. Iki se? Ese banguka. Uretse ndi gushuhirana. Ndumva None mfite se urwaye ubwoba. n'inda? Ndumva mfite ubwoba bwo kuja kujana nawe. Harimo n'icyuka pe, ariko nta kibazo, papa uba ufite bene. Ego Bikira Mariya. Cyangwa Nkunje gukora kwisha cyane. Sugo waje. Ndabona uri kunteraga ubwoba. Sugo waje. Menya ushokwa nawe. Ndigita tugenda. Abanyeshuri baraje. Nguhe kazaraje kugira ngo ubanguke cyangwa banguka. Ego Bikira. Anaremereye cyane. Ego wari untuye hasi. Cyane twese. Ni umugabo wawe. Wandeka. None nibyora akera. Umugore wanjye yitwa ngo kuza musanga mu nyabutare. Uranyirukanye none hasi. Ni nyirabuteruka arewe. Ego Bikira Mariya. Ni umwe gusa, ni Jeregwari, Jeregwari. None se rero reka nkwereke. Ni Jeregwari. Ntwarira umugore. Ni Jeregwari, Jeregwari. Wintwarira umugore, ngendera umugabo. Yampaye. Umugore wande. Ngo yambaye igipantaro. Wandeka. Tuware waje urampa amahoro ganje wa mugore. Mutagira. Waje wamba baruka mu mahoro. Muri bwangu murakiruka kwa muganga.